ujyanye kwa Pilato yarakubiswe bamujyanye i Gologota yarababajwe mbese Yesu yaza nko gutakamba babaye cyane cyangwa zakavuga Sinjewe Yesu cyangwa sakavuga fasha mana yari kubatsinzwe nari kugirane yari kubatsinzwe Tumuhimbarize Tumuhimbarize Ibirimo
ariko cyo gihe warupfuye watabawe n'umwami Yesu Inshuti n'imiryango bari bakuretse Uwiteka Imana Uwiteka aragukiza Uwiteka Imana Uwiteka aragukiza Uwiteka Imana Uwiteka aragukiza Uwiteka Imana Uwiteka aragukiza Ibuka cyo gihe Watowe Nungami Yesu Uwiteka Uwiteka Aragukiza Uwiteka Uwiteka Aragukiza Inshuti n'imiryango bari bakuretse Uwiteka Imana Uwiteka Yeah.
kumami wanje Yesu ya mbere ye Yesu ariyo heza ariyo heza ne kurezu muti kandi ahumura neza ahumura neza kutu uyo yuko manza mute uko manza kuta mbere umutika wasa Baba roya, chuniyo
Beza ati tose birarangiye ikumusana ba yavugiye amagambo meza ati tose birarangiye ukucungurwa ukucungurwa twa kunabone ati no ati tose birarangiye ati tose kumusalaba yavugiye amagambo meza ati byose birarangiye kumusalaba yavugiye amagambo meza ati byose birarangiye ugucungurwa kwacu kuraboneka ati
Thank you.
inshuti zacu muze tugende muze dusange uwaducunguye yageragejwe na satani mbese Yesu yadatsinda nari kuzanyura he nimuze mwese nshuti zacu muze dusange uwaducunguye yageragejwe na satani mbese Yesu yadatsinda nari kuzanyura he bamujyanye kwa Pilato yarakubiswe bamujyanye i Gorogota yarababajwe mbese Yesu yaza nko gutaka wabaye cyane cyangwa sakavuga isingewe Yesu cyangwa sakavuga fasha mana yari kubatsinzwe Ona no Zarimba
akavuga si yewe Yesu cyangwa sakavuga fasha mana yari kuba Ha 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 ha.